Kuri muheto yagaragaje ko yararimwe arataha mu rugo iwabo ngo kukimihurura ariko kandi iyo urebye aho impanuka yabereye naho imodoka yarebaga ntabwo yerekezaga ku Kimihurura atakimironko hanyuma ijambo Kimironko twumvisemo Kimironko bivugwa rero yuko kimwe mu byo ubushinjacyaha bumushinja harimo icyaha cyo gutwara adafite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga perime hanyuma aho ngaho icyo abashije kubasobanura yasobanuye yuko afite uruhushya rw'agateganyo ari rwo permis provisoire hanyuma rero umunyamategeko yari afite abanyamategeko batatu bamwunganira harimo metre safari harimo n'umumetre wundi abametre babiri sinibuka amazina ariko nayanditse ubwe muri bo yavuze ati mu by'ukuri ati tuzi yuko iyo umuntu afite uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ashobora kuba twati ntabwo yaratwaye nk'umuntu uri sans permis ati cyane ko yarafite uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ati bityo rero ati ntabwo twamufata nk'umuntu wari sans permis hanyuma umushinjacyaha aravuga ati nyakubahwa mucamanza perezida w'inteko iburanisha ati sa provisoire ni ryari umuntu atwara imodoka ayifite ni igihe umuntu ufite provisoire yemerewe gutwara ari kumwe n'umushoferi ufite permis de conduire umushoferi wujuje ibisabwa niho ashobora kwicarana n'umuntu ufite permis provisoire hanyuma uwo nguwo akaba yatwara ati muheto rero iyo aza kuba ari kumwe n'umushoferi ufite permis yujuje ibisabwa ataho twakabaye tuvuga yuko ntabwo twakabaye tumurega icyaha cyo gutwara adafite uruhushya ikindi cyaha numvisemo ubushinjacyaha bwahagazeho cyane ni icyaha cyo kuba ngo muheto yaragonze amaze gukora impanuka akagonga umukindo ndetse n'ipoto ngo yahise ava mu modoka aratoroka arahunga aho naho rero abunganizi mu mategeko muheto bavuze bati ntabwo yahunze nyakubahwa mucamanza ntabwo yigeze ahunga nk'uko ubushinjacyaha burimo burashinja icyo cyaha atahubwo nk'uko mubizi muheto divine ni umukobwa uzwi w'ikirangirire public figure ni miss rwanda ati ni umuntu rero uzwi n'abantu benshi ati yabonye ibyo bibaye ava mu modoka yegera ku ruhande ati ko cyane abantu benshi bari baje kumutunga amatelefoni bamukamera ati rero urumva yanze ko abantu bamukamera ati ndetse harimo bamwe bari kumugira neza abandi bakamugira nabi ati niyo mpamvu rero yabaye yegeye hirya muri metero ijana kugira ngo ategereze inzego z'umutekano hanyuma ikindi umucamanza yabajije umwunganizi mu by'amategeko umwe mu mwunganizi mu by'amategeko arabaza ati kubera iki se amaze kubona ko akoze impanuka yahise ahunga ati ntabwo yahunze ahubwo fata ku mavuta arimo aha ati kuki yaba yarahunze aravuga ati ntabwo yahunze ahubwo ni ukubera yuko hari abantu benshi bamukameraga ati bityo rero yabaye yagiye kujya mu inzego z'umutekano zihagere twakomeje kumva rero umushinjacyaha yakomeje kuvuga ati ndetse n'inzego z'umutekano zigeze ku modoka aho muheto yakoreye impanuka ati muheto yahise agaruka ati umupolisi umugenzacyaha wo mu muhanda w'umupolisi amubajije icyatu niba ari we wari utwaye imodoka ati yahakanye ko atari we wari utwaye imodoka amubajije uwari utwaye imodoka ataramubwira ngo ati ntazi aho agiye bityo rero icyo nacyo ubushinjacyaha bwagihagazeho cyane bugaragaza ko yakomeje kwivuguruza mu nyandiko ziwe ndetse ngo ageze imbere y'umushinjacyaha ngo mu nyandiko ikibazo cya gatanu ngo kirabaza ngo kuki wabeshye kuki wahakanye ko atari we wari utwaye imodoka kandi imodoka ari iyawe aravuga ngo ubushinjacyaha niwe umubabarire ngo yabeshyeye umupolisi aho rero urumva ko harimo ikibazo niriya somo nk'ayo musesenguzi usesengura buri kimwe cyose cy'iyi mihanda bagakwiye kubonamo isomo ryafata ku mavuta urumva uri hano kuko ari bitubwira ko ari byo tuvuga tugasanga twagiye mu cyaha kuri nkawe pasta korodi ni irihe somo uvanye mo hano umusesenguzi twirirwa dusesengura murakoze cyane ubusesenguzi icyo nasesengura nka korode kuri fata ku mavuta icya mbere harimo gutukana no guhubuza amahwemo bagenzi be b'abahanzi uko twabyumvise
icyakabiri sorry harimo icyakabiri harimo ko yaba yakoreshaga ikiyobyabwenge cy'urumogi cyitwa cannabis ibyo rero nibwira yuko umuntu ushobora kuba yakoresha ibiyobyabwenge mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitubahirije cyangwa se bitemewe n'amategeko ntabwo ari byiza cyane ko inzego z'umutekano zibikangurira abantu buri munsi aha rero navuga ngo fata ku mavuta nawe iyo urebye amagambo yavugaga kenshi na kenshi buriya baca umugari mu cyarwanda ngo umuntu ayoberwa umwibye hayoberwaho aguhishe mwabyumvise neza urumva hari umuntu ushobora kuvuga bakavuga batari kuriya ni umubwirizabutumwa amagambo ya Claude ni umubwirizabutumwa amagambo yafata ku mavuta katari umubwirizabutumwa ariya magambo fata ku mavuta ubundi yayakuraga mwabyumvise neza aho rero mutegereze tureke mureke dutegereze urukiko urubanza rwasubitswe igihe cy'urukiko cye nikigera hanyuma n'isomwa rikagera tuzamenya ngo fata ku mavuta ni iki cyamuteraga kuvuga ariya magambo ni iki cyamuteraga gutukana ni iki cyamuteraga gusebanya ni iki cyamuteraga kubuza amahwemo bagenzi be ariko muri aka kanya ntabwo navuga ngo ni iki ngiki kuri fata ku mavuta basta reka nkubaze ikibazo hari ikibazo nashakaga kukubaza yego zana hano kugira ngo sonde ngiye nyumve fresh yego hari ikibazo nashakaga kukubaza urabona mu bantu bose baje hano nimba ari ugushyigikira sinzi uburyo babivuga ugamo mu kwifatanya nafata ku mavuta waje gukurikirana urubanza rw'iwe aha se mutwaje kumushyigikira n'ukurikirana urubanza rw'iwe n'ukurikirana urubanza ntabwo twaje kumushyigikira mu bantu twabonye hano ntabwo twigeze tubona mu bita jihad kandi jihad bivuga ko ari umwe mu bantu bari inshuti ze za hafi jihad nabyumvise icyo ushatse kubaza hano kuri space byaravuzwe ya X kwa ba Godfather ko na ndetse n'umuvugizi wa Ribu Dr. Murangira Bitieri yavuze ko yigeze kuba yakora ikiganiro ari kumwe na jihad hanyuma jihad akamubwira ngo nibyo ngo babwire sha rero urumva jihad kuba ataje hano ashobora kuba yagize impamvu zimutunguye ashobora kuba yagize buriya mu buzima tugira impamvu zitandukanye mu buzima tugira utuzi dutandukanye mu buzima umuntu ya jihad ashobora kuba yagiye ahandi ku rundi rukiko cyangwa mu rundi rubanza ashobora kuba yagiye kwa muganga ashobora kuba yagiye gusura abantu rero abantu bagira impamvu zitandukanye zimwe na zimwe ariko kandi nk'umuntu bakoranye ikiganiro nibwira ko yakabaye ari hano ariko kandi ashobora no kuvuga ati ntajyayo bakagira ngo nijya wamushyigikiye muri bya bindi koko byavuzwe n'umuvugizi yego okay uvuze ko jihad yakagombye kuba ari hano ni gahunda ariko ndagira ngo mpite mbihuza n'uko uwo bita yagweje yakoze ikiganiro avuga ko uyu munsi ngo ari muri Kigali kandi bikaba bivugwa yuko ubundi imufata ku mavuta yakagombye kuba yarasabye imbabazi yaravuze ati yakwahoze avuga ati ugomba kunsaba imbabazi ntiyamusaba imbabazi hari n'abavuga ko ibi ngibi ari biri kumugaruka kubera kugirira nabi yawe bivuga iki ngo fata ku mavuta ibi ngibi bimugaruka kubera kugirira nabi yego none se yago ko atari umurozi yago ko atari umurozi ngo yatumye amarozi nubwo amategeko yacu y'u Rwanda atemera amarozi yago si umurozi ngo tuvuge ngo yohereje amarozi kuri fata ku mavuta tuvuge ngo hari ibindi bindi hari n'ibyavuzwe ngo igihe sabe yavunikaga hari ibyavuze ngo ni ingaruka zo kuri yago ariko njye navuga ngo buri muntu wese agira ingaruka none se ubu yago ingaruka yamuteye kujya kuba atangaza ngo yahunze kandi atahunze nta butabera bwari bumukurikiranye kandi tuzi neza ari ibyihamagaye umuntu aritaba n'umuvugizi yaravuze ati yago yarahamagawe aritaba ati araza asobanura ibyo asobanura iperereza riba rigikomeje iyo yitabye akabazwa iperereza riba rigikomeje ubu se twavuga ngo we ni iki cyamujyanye kubi bugande kandi atari iwabo ibyo ntabwo twabivugaho ariko ntabwo twabura kwibaza impamvu abo yagiye avuga ngo bamusaba imbabazi bose byagiye bibagaruka nka Brian twagiye kubona tubona akoze impanuka urumva n'uwo nguwo Brian baza wumve niba Brian yarakoze impanuka Sabe akagira impanuka yo gusimbuka igipanga kikubita hasi nk'uko bivugwa hanyuma yago nawe yavuye mu Rwanda ajya i Bugande nawe ntakibona abatumirwa mu muri Kigali yaharaniraga yego okay ndumva ari ibyo ngibyo nashakaga kukubaza ariko nimba nawe ndukubaza ndagira ngo ahubwo yago tumusabire agaruke i Kigali areke gukora za plaque zivuga ngo yageze i Kigali kandi atari i Kigali turamusabira ngo agaruke mu gihugu cyiwe cy'u Rwanda u Rwanda ruraryoshye u Rwanda ni urumubeya igihugu cyiza hanyuma tutagiye kure nkanjye mavete reka nkubaze mu kanya nkigera hano uzi uvuga ati ngiye ndi mu mavuta ngiye gusengera minsi muheto afungurwe ufite imbaraga afite kandi nakoze ikiganiro ntaramenya ntaramenya ibihano biri gusengera ngiye kumusengera minsi muheto atahe asohoke fata ku mavuta we ni mugenzi wawe nawe iki nawe utamusengera
fata ku mavuta rero ntabwo nsengera minsi muheto gusa ntabwo nsengera fata ku mavuta gusa n'abantu bose buryo umuntu wese uri mu nzu y'imbohe bibiri ravuga ngo Yesu yaravuze ngo bamwe bazamuza imbere bambwiye ngo mwami mwami twahanuraga mu izina ryawe twabwirizaga mu izina ryawe twakoraga ibitangaza mu izina ryawe ngo nibwo azabasubiza ngo nimwumve imbere mwa ngozi z'ibimwe sinigeze kuwamenya aka avuga ati nari mu nzu y'imbohe ntimwansuye nari indwaye kimwanje muriye nari nshonje mwangaburiye nari nambaye busa ntibwajyambitse bivuze iki rero bivuze ngo fata ku mavuta rimwe na rimwe hari ibintu bibaho imana yemera ko biba ku bantu kugira ngo basubize ubwenge ku gihe bavuge bati ariko ibi nabikoreraga iki ibi nabikoreraga iki niyo fata ku mavuta urukiko rwamugira umwere cyangwa se rukamubwira ngo azajye yitaba ubushinjacyaha ariko kandi hari icyo yaba amaze kubona icyo bita isomo ni buri ikintu kitwa igifungo niyo waba wafungwa amasaha atatu udafite uburenganzira kuri telefoni fone yawe utabasha guhamagara umugore wawe ngo muvugane ku gihe utabasha kureba umwana wawe ku gihe igifungo cyose cyitwa igifungo niyo umuntu yakubwira ngo ngufunze iminota 30 mu minota 30 hari ibintu byinshi waba ukozemo kandi byakugira akamaro rero nicyo navuga cyo imana ijye idufasha buri munsi abantu bo kuri social media duhura na byinshi ururimi rwacu rushobora kunyerera muri byinshi ariko kandi niba umuntu ashobora kuba yakora ikintu atakigambiriye twavuga ngo imana yohereze fata ku mavuta ndetse na misi muheto fata ku mavuta icyaha cyo gutukana no kubuza amahwemo n'isebanya aha twavuga ngo mbese abo yasebeje bo ntacyo bamusubije kuko muri showbize iyo uvuze amazina y'umuntu nawe akagaruka gusubiza icyo gihe kiba kiswe kimwe kuri kimwe siko bimeze kubera ko niba ubwiye umuntu ngo niba uvuze izina Claude Claude nkagaruka nkavuga izina ryawe nuvuga ngo muyandi magambo ntagusubije icyakora fata ku mavuta ahubwo tekinike buri ubugenza cyabo ufite sisiteme yabwo bifitiye twe tutazi buri icyaha nyirizina ni urumogi siko bimeze buri icyaha nyirizina ni urumogi kuko urumva gutukana tuzi benshi batukana hano kuri social media baba hano mu Rwanda gusebanya tuzi benshi basebanya hari abantu benshi bajya bavuga ngo nyuma yo fata ku mavuta harafungwa Claude nyuma ya Claude hazafungwa kanaka mwabyumvise mwabyumvise neza aha tukavuga tuti social media ifite ikimariye igihugu akamaro ariko murebe izi kamera ziri hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro mwese mubaye abajura mukajya kumeniza z'abantu ribu yamenya bifata nabi bidafata tujye tubwizanya ukuri urumva rero oya Patrick wa Entertainer ni ugiye gukurikira fata ku mavuta ushingiye ko mbo reka tuve muri blague mu byukuri ribu ni urwego rw'ubugenzacyaha batugira inama kenshi bakatwigisha uburyo dukwiye kuba dutwara social media ibyo twavuga muri social media ariko kandi nk'uko mubizi inama irakuka saa kabande niko umunyarwanda yavuze hari igihe izi mikoro wagira ngo ziteyemo sumaku umuntu avuga yirinda ko umuntu avuga ateganya kwirinda kuba yakora ibigize ibyaha ariko kandi ugashiduka wikusanze mu mutego ugasanga hari akantu kakweka kuboshye kaguteze ururimi rwakunyereranye hanyuma rwamara kukunyerana ariko ngiye naravuze nti iyo ururimi rwanyereye nsaba imbabazi rero abandi ngo ururimi ntiruzanyerere ugasanga bamwe bahanuye ururimi rwanyereye ugasanga abandi babaye parapara rwanyereye ariko kandi mbanze mbwira ribu ngo nitubabarire ku byaha bimwe na bimwe dushobora kuba twagwamo tutabiteganyije kuko buriya iyo umuntu akoze ikintu yagiteguye icyo kintu ni ukuvuga ngo yabikoze abizi kandi umunyarwanda yaravuze ngo akabigira akabizi karya imboga ubugari bwaritse ariko kandi niba tuje mu nkuru nk'izi ngizi rimwe na rimwe ururimi rukanyerera cyangwa se umuntu akagwa mu kintu atagishakaga nibwira yuko ibyo bitafatwa nk'icyaha kandi ukosa n'ukora udakosa ntashobora gukosa kubera yuko adakora murungi sabe wa Isimbi TV yigeze kuvuga ijambo aravuga ngo ukosa n'ukora yabuze konte kandi ariko se mwebwe ntimwanamushimira ko yari yaranze kubiyereka none uyu munsi wa none yaje kuri kamera arabiyereka ibyo byonyine ubwabyo ntimwabimushimira koko ntabwo mwabyishimiye njyewe dore ikintu nagaye kuri Murungi Sabe turi hano ku rukiko ribu mbaza nyisabe ikintu kimwe murumva ubugenzacyaha ahubwo se ndasaba ari oya ribu n'imbabare ntacyo ngiye kuyisaba ahubwo ndashaka gusaba Chita Julius Chita
buri gihe iyo ribu yahamagaye itangazamakuru cita tumubona mu bibazo by'imbere byo gushyirishamo abafurensa abagenzi be bitangazamakuru rya YouTube ngo ribu uko mukomeza kureberera ngo ubuntu bamwe ngo ububamwe ntibazihorera mwabyumvise aha tukibaza cita utajya kureba karara cyangwa kararisanga mubaza ati kubera iki wasohoye video ya Sabe asimbuka igipanga kavunika kubera iki atajya kureba si John utuye hariya muri kiriya gipangu hariya mu rugunga ngabaza atari ko John kuki wajyanye video i Kampala kwa Yago twese twari duhari dufite ibitangazamakuru kutayizanye iwacu iriya video ngo natwe tuyi breakingire hano mu Rwanda bivuze iki ishyamba burya iyo umuhija ajyanyemo oya uri kure ya zambi kuro uretse gato gushaka cyane kuba mu ishyamba ndavuga ati kuko cita ari mu ishyamba mama mbivuze ugiye guhiga baragwitwaza ikigiye guhigisha urumva ariko wabone icyo ugiye guhiga urumva ukagifata mu ngakanga ariko tuba tunafashe no muhigo sibyo ariko ubuke yuko umuntu uri mu ishyamba ubuke yuko umuntu yagiye guhiga mu ishyamba akabura umuhigo azunguza umutahano ubuse ariko wavuze ngo umujinja w'iyi cyo kintu uvuze ikintu uvuze kuri cita ikintu uvuze kuri cita kandi iyo uvuze ibyo mu ishyamba niba wowe ujya mu ishyamba rero niba wowe ujya mu ishyamba guhiga njye kera nakundaga guhiga kera baratse gatumuse ku kijyanye n'ubanza rwafata ku mavuta kumvishe banze urimo uratujyana mu bintu bitajyanye dukuye mu mashyamba mpamvu mbivuze wowe uri mu mashyamba mpamvu mbivuze banze nyuma mbano ndimo ntaganira basta fata ku mavuta yasabye yuko urubanza rwiwe rusubikwa uri mu rubanza rwafata ku mavuta banze kuburana bati urubanza rusubikwe yego kubera yuko ngo hari dosiye nako bigeze bayisomora bivugaho iki fata ku mavuta nibyo koko na mubonye na ninjiye mu cyumba cy'inteko iburanisha fata ku mavuta ibyaregwaho araregwamo icyaha cyo kumukoresha kimwe mu biyobya bwenge urumogi rwitwa Karinabisi twarabyumvise arakekwa ariko umuvugizi wa Ribu yabitangaje ikindi no kubuza amahwemo bamwe muri bagenzi bemo muri showbiz bo muri babahanzi numvisemo abahanzi bamwe na bamwe ntabwo naje gutangaza ajya amazina ntabwo ndi umushinga cyangwa se ndi umucamanza ariko kandi hari uwo twabura gushimira inzego z'umutekano z'u Rwanda uburyo zigenda zitugira inama ariko tubanze dushimire na polisi y'u Rwanda Polisi y'u Rwanda iremewe cyangwa ntiyemewe mwese polisi iremewe ntiyemewe abemeza ko mwemeye mwese muvuge ngo haleluya ngora yuko baduhaye umutekano uyu munsi ku rukiko ubushize twaje gupfotora bishop Harerimana abakristo ba Harerimana bagenda bamubikire tuburu ko twufata amafoto ariko kandi polisi uyu munsi wa none bavuze bati itangazamakuru ihabwe uburenganzira itangazamakuru riremewe dufa kuvuga ibitagize ibyaha sasa urabivuga iki noneho kuba basabye ko urubanza barusubika kubera ko ngo bitigeze basoma dosiye kudasoma dosiye ubushinga cyane bwo butasomye dosiye oya bafata ku mavuta ndetse n'umwunganire mu mategeko mu yandi magambo metero bafata ku mavuta ntabwo yasomye dosiye none kudasoma dosiye kwabo rero harimo ibintu bibiri hari ukuba batarashyikirijwe dosiye ku gihe ngo bayisomere ku gihe hari no kuba umunyamategeko wafata ku mavuta atari tayari kubera ko yaragiye mu manza abavoka benshi bagira imanza nyinshi ugasanga uyu munsi wa none afite urubanza Rubavu buracyeye mu gitondo afite urubanza Rusizi buracyeye mu gitondo afite urubanza Kibungo ubundi yagiye za Nyagatare akabura ubwabasha gusoma dosiye y'umukiriya wiwe bivuze iki rero bivuze ngo ubushinjacyaha ntabwo ari bwo bufite amakosa ahubwo umwunganizi wafata ku mavuta niwe wakerereje dosiye nk'uko nabibonye Ubuze umwunganizi we ni wakereje dosiye. None se urumva iyo bavuze ngo ntibasomye dosiye kubera iki bemeye kuza ku rukiko batarabivuze kuko umwunganizi wafata ku mavuta yagombaga kwandikira ubushinja cyangwa urukiko muri sisiteme akagaragaza inzitizi z'uko dosiye yabagezeho bakererewe ikererewe cyangwa se atabonye umwanya wo kubasha gusoma neza dosiye kugira ngo agendere ku cyitwa ingingo z'amategeko. Rero kubwiye mpamvu twavuga ngo ariko n'ubundi agatize kazaza n'amenyo ya ruguru n'ubundi kandi yakomeje avuga ati ngiye nagerageje kwaka dosiye bambwira ko ikiri mu bugenza cyaha oya urabyumva kuri twebwe baracyaduhasho kuri twebwe urumva ntabwo turambiye kuza ku rukiko twebwe nk'itangazamakuru twebwe nka influencer twebwe nka YouTube channel twebwe icyacu ni ukubona amakuru ni ukubona show z'umunsi rero fata ku mavuta buriya ntibigutangaze nk'umushobisi ashobora ko yanabikoze kugira ngo tukomeze twibondere show